Teacher David TV Rwanda, murakaza neza aho bigira ikoranabuhanga, iwabo w'ibyiza, iwabo w'udushya. Mwarimu ni Teacher David TV Rwanda, kora subscribe tujye tubana mu masomo. Guys, uyu munsi noneho mbazaniye akandi akantu karaza guhagarika kuzura kwa telefone zanyu. Ni ukuvuga ngo akantu mbazaniye nako guhagarika biriya bintu downloadinga kuri WhatsApp, ugasanga ikintu ntiwagikozeho ariko ukagisanga muri telefone downloadinze byose, haba indirimbo, amafoto, document n'ibyo udashaka byose ugasanga downloadinze kandi wowe utabishaka. Abantu baba mu magroupe ndabizi ko ibyo bintu byabazengereje ndetse n'abandi bantu, kuko noneho abantu bakoresha voice note mumenye neza ko ari nta kindi kintu cyamaze internal storage yanyu cyangwa se memory card zanyu za telefone. Ni ibintu downloadinga kuri WhatsApp kandi mutigeze mubikoraho. Ibyo rero nibyo tuje guhagarika. Wowe nta kindi urakora, uraza ufungure WhatsApp yawe as usual, tegereze gatoya. Wowe utarakora subscribe, kora subscribe tujye tubana. Noneho nta kindi uraza gukora, urahituza hano kuri utu tudoti dutatu hano mu nguni, ndibaza nta muntu utari kuhareba hariya. Then uhakirike, numara kuhakirika urahituza hano muri settings. Ahangaha guys, hano muri setting, ahangaha muri setting niho turahita dukirika. Then guys, nta kindi kintu urakora. Guys, wowe utarakora subscribe, nakwibutsa gukora subscribe, ngagushishikariza gukora subscribe, ugafungura iyo nzogera kugira ngo tujye tubana muri byose. Nta kindi kintu wowe uraza gukora, urahituza hano handitse, hano hantu handitse storage and data. Hano hantu niho haturaje inshinga, aha niho haturaje inshinga, niho tugiye gukirika. Nukuvuga ngo hano tugiye kuza kwibanda kuri utu tuntu dutatu. Hano tugiye kuza kwibanda kuri utu tuntu dutatu turaha ngaha. Kano ka when using mobile data, when connected on Wi-Fi, when roaming. Nukuvuga ngo hano rero nta kindi kintu uraza gukora, uraza ubanza ukirike kuri kano ka mbere ka when using mobile data, ugakirikeho. Wowe urasanga muri telefone yawe havivuye guke, cyangwa se usange ari kamwe kavivuye. Akantu kose uri buze gusanga kavivuye, muvandi ukuremo ako gaterebye nguku ndi kubikora. Uraza ukuremo agaterebye, ukuremo agaterebye gutyo kugeza hasigaye hari empty, nurangiza ukande OK. Then wongeruze hano ha kabiri, handitse when connected on Wi-Fi. Nukuvuga ngo hano hambere igihe uri gukoresha data, igihe ufunguye data, ibintu bakohereje kuri WhatsApp cyangwa se ibintu basharinganye muri groupe, haba audio, haba voice note, byose downloadinga byibike muri telefone. Nibyo byabifoto uzanga muri telefone utazi ngo byaturutse he, nizo za video utigeze ukoraho, nibyo byabi voice note utigeze downloadinga, byose bikizana kubera ko wafunguye data. Utu tuntu twa muntu ntabwo wigeze ukuraho duterebye nakweretse, ariko duterebye nudukuraho hano hambere kuri when using mobile data. Nta kindi kintu, nta rundi rubanza, uzajya downloadinga aruko ari wowe ubishatse, aruko ari wowe ubikozeho. Hano ha when connected on Wi-Fi rero, hano ha kabiri niho tugeze.
kama kawaida naho urahagenza kuri urasanga muduterebye. Ubwo uraba wemeje ko all medias igihe uri kuri wifi, igihe ukonegise kuri wifi, aha hantu hose hari muduterebye, ibi bintu byose bizajya bihita byidownloadinga. Then nukuramo utuduterebye gutya, bizahita bigira ute bihagarara. Nibimara guhagarara wiryohere, then uzahita wemeza hano ha OK. Then nawe ni roaming nabyo uzabigenza gutyo, harimo uduterebye udukuremo uhita ukanda OK. Ahangaha niho byose biba bigisute, niho byose biba bihagarara, kugeza igihe uzasigarana akantu kanditseho no media, no media, no media. Twaduterebye twose umaze kudukuramo ukahita unakanda OK. Guys, ibi bintu bizakunda, uzakanda OK bibe saved igihe network zawe zifunguye, kubera ko urabizi WhatsApp ikoresha megabyte. Niba ufite megabyte nizo uzakoresha, uzafungura megabyte, noneho nurangiza ugira ute ubona ubikore. Naho nubivivura kuri network zidafunguye, guys, ntabwo bizakora. Abatarakora subscribe, dukore subscribe, dufungure inzogera kugira ngo ibiganiro byose twauploadinze bijye bibagereraho ku gihe. Guys, kano kantu nakubwenge urahita ugabanya, nutabikora nubundi telefone yawe izagira uzura kandi nta bintu wigeze ushyiraho. Abantu bakoresha voice note, ziriya voice note zose wowe utarakora ibi bintu ngweretse, umenye ko byose byibika kuri telefone. Teacher David TV Rwanda, kora subscribe tujye tubana mu masomo. Murabona ko wowe utarakora subscribe waracitswe, dufite ibindi byigwa by'ubwenge biri inyuma. Wowe utarakora subscribe rero waracitswe. Guys, mujye mwibuka gukora muri comment, mutubwira ati hano ntibyagiye neza, igitekerezo cyanyu n'inyunganizi ni nyamibwa, birakenewe cyane muri comment. Guys, niba urebye video ujye uribuka gukora like, ukore na share niba yagushimishije uyisharinge abashuti bawe no mu magurupu bamo, utere na comment aho byagenze nabi cyangwa se aho byagiye neza, cyangwa se n'ikindi kintu twagukorera. Thanks for watching.